Just 91 on the street, ngira ngo nk'uko mubibona mu white. Tumtoni, Yeah, vipi? Man. Nari papa. Mr. Umusaza. Nari Just ngira ngo mba Nari bi. ngucakiye nkusanze mu kavumo kawe. Tumtoni, ese ubayeho ute muri ubu buzima, Tumtoni? So urebye byaterwa n'icyo washaka kumbaza. Sobanura man, sobanura. Tumtoni, ngo usigaye uri mu kazi muri iyi minsi ariko tu. Byaterwa, so wenda tugiye ku industry ya music ndakora, so. Music ngo byifashe bite? Nize nshyashya, ni ikihe kigoma waratira ubu uri ku isoko? Ebana, sinakubwira ngo iki aba ari byinshi, ari ingoma nyinshi, izikoze, izidakoze, ariko nzagukunda urukundo rw'umwimerere, nzagukunda urukundo rw'umwimerere. Yo man, ngira ngo nk'uko mukomeje Yeah, man. kubyiyumvira, Tamutoni akubwira ati azagukunda. Ese ninde? Ese ni njye? Ese ni wowe? Right, ako ngako wenda dushobora kuza kukamubaza nyuma, ariko Tomtoni, tubwire ikigoma mufite ubu kiri hanze, wowe n'itsinda ryawe. Twibutse kugira ngo umuntu uranyarukira YouTube agire icyo yahasanga, Tomtoni. So nk'uko nababwiye, ya ndirimbo duherukana kuri kamera za Denobozi, so ndakeka duherukana mbabwira iby'indirimbo bita Araje, indirimbo iri mu kazi ewan. Ubu muzigo gutya gutya official na YouTube is there. Ujyeyo ukandikamo Araje by The Nobles, cyakoze. Tayari. Cyakoze, byagukorera umuti ewana. Cyakoze.